unako hasi ni urufunguzo. Iyi modoka ishobora kuba ifite urufunguzo bene uru. Rwo gufungura oil filter. Igihe cyose wahindura amavuta y'imodoka, icyo utagihinduye ntacyo ukoze. Kuki nicyo gifata imyanda yose yo muri moteri. Iyo usutsemo amavuta rero, iki kirimo n'ubundi ya mavuta, kubera ko amavuta aba ari kubira kubera ubushyuhe, wa mwanda n'ubundi ugenda usubiramo. Aha rero ndongera mbe nsubijeho gato, kubera ko naregetse igiburo ya hano ibotse. Kugira ngo nkomeze mbone gusubizamo amavuta mashya. Abonye noneho oil filter nkuyemo ugari uteramo umuntu hanyuma umuntu telefone nahira kome telefone njyana mu nyanja. Iyi niyo nkuyemo, urabona uko isa hariya. Ke ugomba kureba imibare buri gihe. Iyi ni extended life, niyo S6614 XL. Ok, iyi ni inshinwa n'abashinwa bayikoze. Noneho ngomba kureba ku isa ni nshyashya ngiye gushyiramo, bitari ibyo naba ndi gukora ubusa. Nshyashya ni, urabona ko biragaragara ko nta mavuta yigezemo. Niyi imibare ni S6614 XL extended life vida larga. Ok, noneho icyitonderwa rero, aha mbere yuko nshyira amavuta, nshyira oil filter hariya, ngomba kubanza nkahanagura. Urebe igitangaza, ntabwo mbanze mpanagure ya amavuta. Mu myumvire amavuta ntayahanaguye. Ok, noneho nibaza impamvu nayahanaguye bikanyobera. Kubera iki? Nuko hano kuri iyi ring iraha y'umutuku, aka plastic ngomba kugasigaho amavuta ariko ngira siga amavuta. Simbizi niba uri kumva impamvu uvuga nti hariya kubera iki ari ihame ngomba kuyahanagura. Ngomba gusigaho utubuto kandi hariya ngomba kuyahanagura. Ibyo njya nibaza bikanyobera. Noneho rero icyitonderwa aha kiragarutse, kirazira gufunga. Aha ni imbaraga, ugomba kumva ko rwose nta mbaraga uri gushyira, murabibona. Ok, noneho rero iyo urangije ugomba gufungisha intoki. Nta rundi rufunguzo kwa gufunguraho, hakura urufunguzo
ugomba gufungisha intoki kugeza wumvise imbaraga zawe zidashobora kongera gusunika. Aha. Okay. Rwose. Kirazira gukoresha uru rufunguzo kuko uru ni rwo nkoresha mfungura. Hari kirazira rero gufunga mpaka ugashyiraho urufunguzo kuko ntiwazabifungura byazafatana na moteri neza neza ukaba wakwangiza moteri. Iryo ni ihame. Noneho kugira ngo umenye ko amavuta yashizemo mba ngomba kwitonda kuko amavuta nkoresha ntabwo ari yayandi y'ibihumbi bitatu mayo z'ibihumbi bitatu no nkoresha ibihumbi 20. Iyo bishize nkongeramo ubwo umenye ko mpinduye amavuta 5 ubwo iyo modoka iba yamaze kuba 100,000 mayo z'100,000 urumva ko naba ari ibindi bintu imodoka mba narayarangije. Hanyuma rero ubu igisigaye sitepu ya nyuma ni iyihe? Ntegereje kuko tuvuta dushyiramo ubundi ngafunga iyi plaketi cyangwa iki gikava cyo hasi, namara kugifungaho nkajya hejuru ngashyiramo amavuta, ngura moteri ngashyiramo amavuta, ujye tubaza kubireba. Uhindura amavuta, umena amavuta, uhindura n'akayungiro twakita akayungiro k'amavuta. Okay. Ka kazi nako kakaba kari mu kurangira. Okay. Funga witonze kuko kariya karoroshye cyane ku buryo kugaca ari ibintu byoroshye. Ukoresheje iyi impact drawer. Kirazira gusagura buro, ibyo urabizi ko ni hame. Azira gusagura buro. Ni ukurunguruka hose nkamenya ko hose hafunze. Basigaye uro ebyiri
white wo igahunda nayo ikabirarangiye hasigaye iki rero hasigaye kushyira imodoka hasi kuramo amajeke ubundi nkasuka amavuta mashya none ngasettinga computer y'imodoka ko mpinduye amavuta nkongera ngatangira. All right, amavuta ya moteri mashya niyo ngiye gushyiramo. Wibuke impamvu nkoresha 2020 miles. Amavuta asanzwe ni 3000 imodoka zisa n'izikuze, ariko jya ha nkoresha 2020. Kubera iki? Akazi nkora ntikanyemerera buri munsi nirutse nagiye guhinduza amavuta. Akazi nkora ntwara kenshi birenze 3000. Ubwo rose nahora muri urwo ngo ndi kugira ngo nagiye guhinduza amavuta buri munsi. Rero igikurikiyeho fungura akajerekani. Ubundi nkagira nte ngasuka kagafuniko kamoteri kamavuta rwose reka bakageze gato cyane. Ntabwo izindi modoka rwose ari ukubigenda, ni gato bikabije. Uriya nka turiya tuvuda tumenetse hariya ngomba gukoresha uko nshoboye ngahanagura, kubera ko akenshi hari igihe nyuma yo guhindura amavuta wumva imodoka iri kunuka kumva iri kuhumura nk'amavuta atwitse cyangwa se bikaba byagutera ubwoba, kandi akenshi bishobora kuzana umwotsi kubera utubuta duke cyane kubera ko imodoka moteri bishyushye cyane. Ugomba kugerageza rero kutubuta tumenetse ku ruhande twose ukaduhanagura byaba ngombwa koza n'amazi. Gace kiri ugomba gusuka amavuta imodoka wamaze kuyivana hejuru itagicuranwa kugira ngo dipstick ize kukwereka aho amavuta ageze, kuko mu gihe yaba ihengamye ushobora kukwereka ko nta mavuta arimo kandi amavuta yari arimo. Noneho dusigaye duke cyane, aya nzayagenderaho ibirometero nanjye nshyize mu birometero byabara nk'ibihumbi 50 hari nk'ibihumbi 50 by'ibirometero.
Rero ngomba kureba dipstick aho amavuta agera kubera kataramanuka yose birangora binsa urabona ko mu byukuri amavuta ari clean ntabwo ushobora kubona ko hari amavuta ntushobora gupfa kubimenya none hangiye guhanagura mara guhanagura nongere nsubizemo ndebe aho amavuta agera aha ngira ngo hano simbizi niba mwebwe mubibona ariko jye hano ndabibona aho amavuta agera amavuta aragera aha So, ntongera bwa nyuma kuko amavuta byibura agomba kuba amake agomba kuba ari kuri aka gatoboro ka mbere amenshi ntabwo agomba kurenga none yanjye agera kuri iki gipimo ahangaha muri kubona utwo tukaroka utwo dukara ahantu turi nihagera nshatse nakongeramo agace cyangwa nkarekera noneho bakikisha ko akazi karangiye ndongera nzamure ndebe alright biransaba gutegereza akanya gato kugira ngo amavuta yose amanuke ave mu rugendo okay ngira ngo aho muri kubibona all your life ubu ni ijana kurindi ndangije gusetinga birarangiye ahasigaye nzongera guhindura ifite ibihumbi mirongo itanu nibwo nzongera guhindura amavuta urumva ibihumbi makumyabiri by'intera so ku bantu bakora akazi nk'aka rero ntabwo wabivamo buri munsi twibuke ko iyi modoka ari iy'uyu mwaka 2024 imaze kugira miles 30514 kubera iki rero nkunda guhinduza aya mavuta bivanye n'akazi umwanya n'amafaranga urakomba mbyikorera fata amadolari 40-50 utanga buri 300 niba utwara tagisi utwara uba ukora akazi gatuma imodoka yirirwa mu muhanda amadolari 40-50 uhinduze ku mavuta asanzwe reka nze nyashake okay aya mavuta mu bwoko bwa STP aya barakubwira buri gihe ngo nyuma y'ibirometero 30,000 uzagaruke guhinduza kuri garaje ukoreshaho ibyo nanjye niko mbigenze ko nabigenzaga aya ni 2020 biba byanditseho ariko hano kuri aya mavuta usibye kubisoma mu bitabo cyangwa ukabyiga ntabwo bagushyiriyeho intera okay kubera iki rero akamaro kayo
nuko ukugiye guhindoza niba guca 30 niba ari 40 niba ari 50 simbizi aho bigeze mu 2020 ngiye guhindura 2020 gabanya gatatu inshure shesha tuzirenga izo nshure shesha tuzikube n'amadorari utanga ya 30 ya 40 ya 50 umva ko ni 300 muri mayo 2020 jewe rero iyo nkoresheje aya amafaranga mbanya savings umwanya na schedule na appointment ubitakazaho nabyo bibare ndumva rero iri ni ryo banga kuri mwebwe mukora akazi kabasaba buri munsi mwirukanse sare murakoze uwize yize ubishaka yazabikora n'ibintu byoroshye guhindura amavuta n'ibintu byoroshye ariko bisaba amahame ukabikora ubikunze ubishaka ukeneye isheke n'ifunguzo nta kindi ubundi kabikora step by step sare murakoze mugira amahoro y'Imana mukunzi wanyu mako hari akavido nabahaye nabanje gucumba ubugari ndaburya ejo ne nagiye kuroba yasamake ubwo mu kazi kanjye nyine maze kubona ko amafaranga amavuta nayagaruje nkabona n'amafaranga yo mu bwizi naho ngiye gufata break mita mfata indowano yanjye ngasimba hano hari ibyuzi byinshi cyane hari inyanja iranyegereye hari imigezi yo kurabamo hari ibiki ubwo rero ahubwo ngo ntumwanye wanjye ndi mu bindi kugira ngo nduhuke no mu mutwe akazi ko gutwara ndakubwira ngo ntabwo koroshye ubwo rero mita niruhukira ku mazi ndi no kurubisa make nuko rero ntabwo ari umurengwe ntabwo ari ibiki ahubwo mbagira ngo mbereke abandi bo bari muri Afurika nta kintu na kimwe iwacu twari tutari dufite ejo nagiye kurubisa make iwacu hari amazi yo kurubamo isosi yanjye nayitetse nta kintu cy'ikinyamahanga nakoresheje iyo n'amavuta nakoresheje amamesa ubugari n'amazi n'ibindi muri iriya sosi nyine harabambaje ngo sosi wayikoresheje iki ni sosi y'akanyobwa ni tomati n'agatunguru nuko ubugaruka busunika data iyo ntaza kubucumba se nari kuba nashoboye kujya munsi y'imodoka sa murakoze rero tuzongera mugire umunsi mwiza niko weekend yanjye yagenze bye.